insanganyamatsiko y'iki gikorwa dukoze kunshura gatandatu mu gihugu nuko ubumenyi ari ubukungu. Ubumenyi ni ubukungu, ubumenyi ni imbaraga. Kubaza icyongereza baravuga ngo knowledge is power, knowledge is wealth. Izo mbaraga, ubwo bukungu abandi bamaze gukura mu ikoranabuhanga, uyu munsi twaje hano I Nyamagabe kubatangariza yuko ayo mahirwe namwe yabasesekayeho. Aya mahirwe rero ntawe ugomba guhezwa ku mahirwe mashya akomoka ku bumenyi, akomoka no ku ikoranabuhanga. Ntabwo aya mahirwe agomba kwiharirwa n'abagabo gusa ngo aheze abagore. Ntabwo amahirwe agomba kwiharirwa n'abahungu gusa ngo aheze abakobwa. Ntabwo agomba kwiharirwa n'abakuru gusa ngo aheze abakiri bato. Ntabwo ari amahirwe agenewe abanyamujyi ngo aheze abari mu byaro. Ntabwo ari amahirwe yabize amashuri menshi ngo ahezwe abatarabashe kuyiga. Ntabwo ari amahirwe agenewe abifite bonyine, ni amahirwe agomba kugera ku Banyarwanda bose. Ndagira ngo rero mumfashe dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika utuyoboye kandi utugezaho aya mahirwe mashya y'ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakazabumenyi. Amahirwe rero ubwo atwegerejwe ahasigaye n'ahacu. Iri koranabuhanga ryatashye muri Nyamagabe tugomba kurigira iryacu. Turitinyuke, turyegere, turitunge. Ku mikoro dufite utekereza yuko igice kimwe cy'ayo mikoro ugomba kugishora mu bizakugira akamaro ejo hazaza. Ku mahirwe y'ejo hazaza rero aya mbere nayo dukura mu ikoranabuhanga. Turyige, turimenye kugira ngo rishobore kutubyarira umusaruro, kugira ngo turibyazemo aya mahirwe. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi hamwe n'iki gikorwa twatangije kandi ku mugaragaro igikorwa cyo gushishikariza abakobwa bakiri batoya kwiga ikoranabuhanga, ariko turashishikariza n'ababyeyi batubyara nabo kugira ngo bige ikoranabuhanga ntirigume mu ntoki z'abagabo gusa, ahubwo n'abandi baritinyuke baryige barikoremo umwuga rizabatunge ritunge n'imiryango yabo. Turatangaza kandi igikorwa cya Tunga TV nacyo tumaze iminsi dushishikariza Abanyarwanda kugira ngo uwo muyoboro unyuzwamo amakuru n'ubumenyi n'amahirwe nawo bawitabire bawutunge. Hari n'igikorwa ndetse cya Vizio, mwumvise telefone yitwa Vizio iri hariya muri Airtel y'5,000. Twakoze uko dushoboye kugira ngo ibiciro by'itumanaho bimanuke bishobore kugera ku munyarwanda uwo ari we wese. Icyo nacyo tukaba twagitangaje uyu munsi. Abayobozi b'inzego z'ibanze hano muri Nyamagabe ku nshuro ya mbere muri iki gikorwa niho habaye igikorwa cyo kwigisha abayobozi b'inzego z'ibanze ibijyanye no gukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se ikoranabuhanga muri rusange. Muri ya serivisi nziza twifuza gutanga ku Banyarwanda bose, serivisi inoze kandi yihuse, birasaba ko ubuyobozi ku nzego zose z'igihugu bitabira kumenya ikoranabuhanga, hanyuma serivisi zirimo zigashaka kugera ku baturage ku buryo buboroheye kandi bitabahenze. Nagira ngo nshime abikora ku giti cyabo turi kumwe uyu munsi. Nk'uko mubizi muri gahunda y'imbaturabukungu ya kabiri IPRS turimo twatangiye izarangira mu mwaka w'2018, turasaba abikora ku giti cyabo ko aribo bayirangaza imbere bakayiba ku isoko. Imyaka yashize ibijyanye no guteza imbere igihugu
yaba mu igena migambi cyangwa se no mwishora mari leta yabigizemo imbaraga nyinshi uyu munsi igihe kirageze kugira ngo abikora ku giti cyabo nabo bafate ya mbere abagira ngo rero nshimire abikora ku giti cyabo cyane cyane urwego rw'amasosiyete y'itumanaho urwego rw'amabank n'urwego rw'abatanga serivisi z'itumanaho yuko mwakomeje kuba abafatanyabikorwa beza uyu munsi nkaba mbasaba kugira ngo tubyongeremo imbaraga tugire ubufatanye cyangwa se partnership na leta ufite igitekerezo ufite igishya innovation mutwegere dufatanye izo ibyo bitekerezo n'ibikorwa dushobore kubigeza ku bagenerwa bikorwa babyo ari bo banyarwanda naba rero nagira ngo nisimbe mu magambo nsoze nongera kubashimira ubwitange mwagaragaje ubushake mwagaragaje kwitabira gahunda za leta mwagaragaje ndabasaba kugira ngo dukomereza meya ashobora kuba atabibabwiye ariko njyewe ku giti cyanjye usibye no kuba naje mu rwego rwa gahunda ya minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga ndagira ngo bamenyeshe yuko nasabwe kandi na nyakubahwa perezida wa repubulika gukora akazi k'ubuvugizi ku baturage b'akarere ka Nyamagabe dukoresheje ikoranabuhanga dukoresheje inzego z'ubuyobozi ibitekerezo byose mubona bishobora kubateza imbere ibibazo bikenewe kubonerwa ibisubizo ibyo byose twajya tubisangira mukabyohereza ubuyobozi mukabinyoherereza tukabisangira tukabiganiraho tugakomeza gahunda yo kwishakamo ibisubizo yo kubyaza umusaruro amahirwe atuzengurutse mu karere kacu ka Nyamagabe nyakubahwa meya na nyakubahwa mwese muri hano nagira ngo bashime ntabwo nshobora kuvuga amazina ya buri kampani yose iri hano ariko buri wese ku giti cye ndamushimira ubwitange mwagize cyane cyane abashyizemo imbaraga namwe mushobora kubibona ahangaha ndabashimira kugira ngo mukomeze dukomeze iyi gahunda nk'uko tubizi aba banyarwanda badutezeho byinshi uko duteza imbere ikoranabuhanga niko twagura n'isoko ryacu niko n'igihugu cyacu gitera imbere tugakomeza kwihesha agaciro mu ruhando mpuzamahanga murakoze mugire amahoro umutekano kwigira kwiteza imbere kwihesha agaciro kandi mugire n'amahirwe y'Imana Imana wabugisha arakoze nyakubahwa minisitiri mu butumwa bwiza atugejeje